bakunzi ba KOP twongeye kubasuhuza tubifuriza ishya n'ihirwe, twizera ko Noheli yagenze neza, tukabifuriza n'umwaka mushya muhira wa 2026 twawubanyemo neza, abakunzi bacu, inshuti, abavandimwe, umuryango mugari w'ibihumbi 59,400 twabanye neza, kandi n'undi mwaka tuzabanamo neza. Nkuko mubimenyereye, dukunda kwamamaza Premium Construction Group, tukayivuga mu magambo ibikorwa byabo, ariko n'abafatanyabikorwa beza tuzamarana igihe kirengeje umwaka. Mu byo tugomba gukorana rero harimo no kubasura mu kazi. Uyu munsi rero turi i Karembure mu murenge wa Gahanga, ngira ngo iburyo bwanjye ni murabona umusozi wa Rebero uturutse Canal Olympia ukagera hahandi mu yindi misozi yose n'inzego zihakorera zose. Ibumoso ni Gahanga, centre ya Gahanga. Mu bitugu byanjye murabona antene yo ku musozi wa Nyanza ya Kicukiro. Aha rero niho twasanze Premium Construction Group iri gukora akazi. Murabizi ko ubushe twababwiye twasuye ku Muyumbu ku nzu isanzwe ya kadastre, uno twageze ahantu batangira kubaka bagana. Nongeye gwikaze rero Tom, wongere wibwire n'abadukurikiye noneho twiyizi. Good. Murakoze cyane. Turabasuhuje nanone, nishimiye kongera kugaruka hano muri KOP, umuryango mugari ugenda waguka umunsi ku wundi. Twishimira ko tugenda tumenyana nk'uko twakomeje kugenda tubireba. Ndanezerewe rero kugaruka hano, ariko hari akantu gato wakoze muri introduction uvuga ko Premium ngari abantu muzamarana igihe kirenze umwaka. Yego. Sinzi niba hari ari cyo gihe mwagennye mutugenera mutifuza ko bitari munsi y'umwaka. Okay, bitari munsi y'umwaka, icyo cyo ndakebera. Nishaka iza 5 cyangwa ubuzima bwose bitwaye iki. Na KOP muzayubakira ibiro. Ya turahari cyane. So turi kumwe pe. So ni ndabasuje rero, nitwa Tom Shimimana, guturuka muri Premium Construction Group. Twishimiye kubana nanone. Yego. Asante sana. Ubu rero hano tugeze i Karembure, twashanze ishantiye irimo inzu izamuka. Sobanura uyu mushinga muri make, hanyuma ndagenda nkubaza ibijyanye na tekinike abari hano bakeneye kumenya, hanyuma banamenye ko byose ibyo mushoboye tuzanabasura no mu bindi. Uyu mushinga wa Karembure uteye ute? Good. Ngira ngo ubushize abantu babonye ibyo twagerageje kuvugaho kuri projet mwadusuyeho higiriya za Muyumbu. Rero uyu munsi nk'uko wari ubivuze muri introduction, turi hano i Karembure kuri projet nshyashya iri kugenda nayo neza tugereranije n'ukuntu twayiteguye, ku buryo kugeza ubu ni projet twavuga ko irimo iragenda neza cyane. So tuyivuzeho rero imiterere yayo ni projet ya G+1. ku batamenyereye izo terime, ni ubwo abari inzu igeretse rimwe, ni donc ni rez-de-chaussée na niveau imwe. Ikaba ari inzu izaba ifite ibyumba 4 byo twayiteguye. Hanyuma muri ibyo byumba 4 kimwe kiri hasi, hakaba n'igikoni kigezweho cyiza cyane. Noneho hakabamo salon na salon à manger hasi, tukahagira na bathroom. Ibyo nibyo bintu dufite hasi. Icyumba ni kimwe hasi. Okay. Noneho bien sûr tugiye tuhafite n'ama veranda, iyo turi hasi tuyita amabaraza cyangwa veranda. Yego. Noneho no hejuru hazaba hari amabakoni, ubwo ningera hejuru naho turavuga ibihari. Hejuru rero tuhafite ibyumba 3. ni ukuvuga ibyumba 3 bigiye biri self contained, buri kimwe kizaba gifite salle de bain yacyo. Yego. Noneho naga corridor ndetse n'ahantu heza abantu bashobora kwicara hejuru baruhukira. Good. Nuko nguko projet yacu iteye, ikaba ari maison résidentielle. Noneho muri make niyo miterere yayo. Mwayitangiye ryari, ubigeze kuri 70%? Iyi ni projet ngira ngo nkuko abantu bakomeje kugenda babireba, abantu
barimo barabyitegereza ni projet ushobora gutekereza ko imaze igihe kinini ariko mu by'ukuri tumaze igihe gitoya cyane tuyitangiye ku buryo nibaza ko ubu tuvugana ahangaha muyibona imaze kugera turi nko gukabakaba mu gihe cy'ukwezi turi gukora kuri iyi projet. Ubwo hano tureba hamugeze kuri kangahe? Okay, turamutse tugereranije n'ibintu byose n'imirimo igomba gukorwa kuri iyi nyubako, navuga ko kugeza ubu ngubu turi nko muri 35%. Ntimudoje muragira muri kimwe cya kabiri. Ndabibona. Ndabonamo imyubakire ntamenyereye, tuhageze mugeze kuri dare. Nahoze mbona abahungu b'abasore bazinga ibyuma bakomeye mu ntoki. Iyi myubakire ukureba harimo ibintu bimeze nk'amatafari cyangwa amategura. Iyi myubakire yitwa ngo iki, yaje ryari, igira nyunguki, babyita ngo iki? Good. Ugize uti ni ibintu bimeze nk'amategura cyangwa amatafari. Mu buryo busanzwe ukuntu bino bintu byitwa tubyita amawurde. Ni donc kuri akuntu musanzwe mubona babumba za ruriba amatafari. Ni bwo buryo n'ubundi nabyo bibumbwamo, cyakora bakagerageza kubihereza ubukomere burushijeho kwiyongera ugereranije kuba bizikorera ibindi hejuru, hari ibindi bizajya hejuru. Ego ariko icyo tuba tuvuga nendaga gusobanuraho, ibi ngibi ni uburyo navuga butamenyerewe cyane mu myubakire dusanganwe tubona, ariko mu magambo make ibi tubikoresha dufite intego yo kugabanya beto iza kuza kujya muri dare yacu. Ni ukuvuga ngo mu buryo busanzwe iyo tugiye kumena dare tubanza tugategura ibyuma, hanyuma tugakora umusambi w'ibyuma duteganya kuzameneraho iyo beto yacu. Noneho rero twebwe dufashe izi wurude mubona tukazishyiramo, icyo tuba tugamije ni iki? Tuba turimo turashaka kugabanya volume yagombye kujyamo concrete cyangwa beto. Noneho igasimburwa na biriya nyine, ariko mu buryo bwitondewe, kuko icyo tuba dushaka ni uko tugabanya volume iza kuza kujyamo beto kandi tukagumana ubukomere dukeneye. Ibyo rero hari uburyo tubikora techniquement, tukagenda duplasa ibyuma mu buryo bwihariye bijyanye nyine n'iyo miterere y'imyubakire dushaka gukoresha. Ariko mu magambo make icyo navuga abantu bagerageza kumva, tuba tugamije kugabanya quantité ya concrete volume ya beto izajyaho, yego ya beto, ariko tukagumana n'ubundi bukomere twifuza ko slab yacu yabifite. Hanyuma ndabona ibyuma ibi ntacyo ku byuma byo nta kiba cyagabanutseho. Ku byuma ubundi mu busanzwe hari ukuntu rimwe na rimwe nk'iyo umuntu ageze hano akabona turimo turategura kugira ngo tumene beto ya dare cyangwa se n'ibyo twita ama beams n'ibindi byose concrete muri rusange, hari igihe bashobora gutekereza ko ari ibintu nyine abantu baza bakipoza bagashyira aho ngaho none bakazamenamo. Ntago ariko bimeze. Ibintu bijya hano tuba twarabikarikiriye mbere, tuba tuzi ingano y'ibintu bigomba kujyamo, ku buryo tuba tuzi ngo hano hantu hagenewe kujya ibiro bingana bitya, hazajya volume nyine ya beto ingana itya, ntigomba kurenga, ntigomba no kugabanuka. Now ibyo bintu rero n'ubundi iyo tugiye gutegura kugira ngo tuzamene iyi dale, tubizi neza ko twifuza kuzakoresha izi wurude, n'ubundi ubwo tubibara mu buryo nyine bwubahiriza ko tuzi ko tuzashyiramo izo wurude. Icyo mvugaho ni iki? Ni uko mvuga ngo tureba ku buryo reinforcement, icyo twita reinforcement cyangwa ibyuma, uburyo ibyuma byacu bizaba bimeze muri iyo beto, tubikarikira dufite mu mutwe ko hari umwanya uzashyirwamo izi wurude,
tukabikora ku buryo nyine byose biza guhurira muri ya concrete dushaka kuzamena ariko icyo nakomeje kugarukaho tukagumana ubukomere twifuza bijyanye n'icyo iyo nzu turi kubaka izagira gute izasavinga. Ubu buryo bwatangiye nka ryari bwageze mu Rwanda nka ryari ugereranyije muri mu mateka ya mu mateka y'imyubakire hano iwacu mu Rwanda architecture ibi dushobora kubishyira mu rwego rwa structure kuruta architecture kubera ko ngira ngo tuzajya tunasobanurira ibyo bintu nabyo cyane tukeneye ko iyo tuvuze architecture na structure ni bibiri bitandukanye. Architecture nyine ni ibintu bidiringa na visage bizabigaragara ibintu bizaba bipanze bitya ubireba nyuma byarangiye nuko bizaba bimeze turi muri architecture. Hanyuma structure yo ibiri kudiringa n'ibintu byitwa ubukomere stability inzu zabikomeye bingana bitya bura nibyo nahoze mvuga umbaza ibyahariya kuri nibo bamenya ngo hano hantu bizaba bikomeye bingana bitya nidushyiramo ibyuma bingana bitya nidushyiramo ibyuma bya diameter zinizi bizaba bikomeye bingana bitya tuzaba twemerewe gushyiraho ibiro bingana bitya ibyo tuba turi muri structure. Noneho rero ukabaza uti ibi byatangiye ryari mu mateka ya structure hano iwacu mu Rwanda. To be honest ntabwo navuga ngo mu mwaka ndabizi mu mwaka uyu ntakura yaba yarabizanye cyangwa se abigisha none se mu masomo ya mbere barabyigaga ntibabikoreshe cyangwa n'iryo somo byaba ryaraje bijyanye n'iterambere niho nshaka kuga niho twabirokariza. Hari ikintu nkunda kuvuga cyuko nyine ibi bintu by'ubwubatsi nkunda kubivuga ni science yevaluwa yihuta igenda nyine itera imbere abantu bakabona ikibazo bagashaka igisubizo ariko noneho byo biba ari ibintu bisaba kwitonda cyane kubera ko hano mu bwubatsi bien sûr nko kuri ibyo bintu twavugaga bya structure ntabwo nyine umuntu abyuka from nowhere ngahite abyukana igitekerezo avuga ngo twabikora gutya iyo zira rero nshaka kumenya ahubwo ni ibintu n'ubundi abantu bareba bagendeye ku bisanzwe baba barize kavuga ngo niba nyine twarize ku bundi alumature ibigomba kuba imeze gutya duhinduye haka tukakagenza gutya dushaka umusaruro byatanga umusaruro ki ndashaka kuvuga icyo aho ngaho ndashaka kuvuga ko ntabwo ntekereza ko mu ishuri academically baza kwigisha abantu gukora syllab bakoresheje izi word ahubwo ni ibintu ntekereza ko abantu bagiye batekerezaho bakareba bageze bari kuri tere atari mu ishuri bakagenda bareba ni tubigenje gutya bishobora kubyara iki ese ingaruka byagira nizihe none bakagenda babigerageza kugeza igihe babona nyine ko byatanga umusaruro ariko muri make nge wenda navuga igihe natangiye kubibona zikoreshwa cyane cyane natwe tuzikoresha mbere twarabanje turabibona ngira ngo ni nko mu myaka 3 ishize duhereye none ariko ubwo kwa kundi tugira timu nini aba engineers biwacu bagombaga gusuzuma bakareba ibyo bintu nyine bishobora gukoreshwa bikabyara iki impact byagira imeze gute noneho ku buryo officially tumaze nk'imyaka 2 tubikoresha ariko nabandi ubwo nandi makampani ubwo no buryo busanzwe bumenyerewe hano mu Rwanda cyakora ntekereza ko uramutse ugiye kureba nko mu mazu yubatswe muri za 80-90 ntabwo ntekereza ko wasanga hari abantu bubakaga bakoresheje iyi system ni system nyine yagiza hagamijwe kugira ibibazo bimwe na bimwe abantu bagenda bakemura kandi bikaba bitaza gucompromisinga kuri quality. Hari icyo yaba yunganira ku mufuka w'umukiriya cyane kuko niba wumva nk'abatwumva niba bumvise nyine intego tuba dufite yo tubishyiramo ni icyo buriya tuba dushaka ni ukugira ngo amafaranga agabanuke kandi
ibintu bikomere nkuko bisanzwe nibyo urakoze cyane. Hanyuma hano kuri site ya Karembure twavuye twabonye site ya Muyumbu ariko ngero hanyuma iki cyo hagati niki iki ngiki kimeze nk'iki vide. Okay, good. Nkuko nabivuze hari turacyari mu kwegeranya ibintu byinshi bijyanye no kugenda tuganisha inyubako yacu mu buryo twayiteguyemo, ku buryo uyitegereza gutya ari ibintu byinshi ushobora kudahita umenya ngo iki. Ariko ahangaha ukuntu bimeze twateguye mu buryo iyi nzu umuntu nazajya juste hano ni muri salo amange hano igikoni cyacu kizaba kiri kuri ikote. None rero ukuntu inzu iteguye twateguye ku buryo umuntu nazajya bari hasi hano muri salo amange azajya bashobora kureba hejuru nyine. Donc iyi ni vide twateganije ntabwo ari hanze, azajya bashobora kureba muri first floor. Hejuru mu nzu zo hejuru muri nivo yo hejuru. Okay, icyo twifuzaga kuri ibyo biragoye kubisobanura none aha mubona ibyo ari byo, ariko muzagaruka tubyereka abantu muri make. Umushinga uracyari kure, wambwiye ko ari 35% nibura 35% naho tutabasha kubona. Ariko muri make kizaba ari ikintu kimeze nka ovar, hanyuma kirangaye ku buryo uri hejuru azareba uwo munsi n'uwo munsi areba uwo hejuru. Okay, tufite uburyo hateguye neza ushobora kureba neza ukabona n'ibintu biri nuvuga ngo gusa hani muzahabe na dare ahubwo muzasakarana na nivo na ya ntuza yo hejuru. Okay, dufite uburyo tuzategura hariya ku buryo umuntu uri hejuru aba afite view nziza n'uri hasi akaba afite view nziza. Donc muri make ni design twateguye duryo. Okay, ni mwabyumvikanye n'umukiriya cyane mwamugiriye inama ko ndabizi ko izo mpande zombi zikora. Nkuko twagiye tubivuga, iyo twebwe tugiye gutangira umushinga to making sure ko umukiriya aba fully involved no mu gihe tukiri muri preparation yawo. Okay, ku buryo atanga ibitekerezo namwe mugashira technique byiza nibi byarushaho ko byiza nibi. So rero iki twaje mukemeza igishushanyo nk'iki mukavuga ngo icyo twemeje ni kimwembi. Yego. Okay, ariko tukanagerageza no gusa n'abamwereka ukuntu bizaba bimeze ibyo bintu nibirangira ku buryo nyine tubikora byumva. So rero ni ibintu byavuye mu bitekerezo byarimo tuganira n'umukiriya aranabyishimira cyane. Okay, cyane ko abantu bakunda udushya. Abantu bakunda udushya, bizatuma nimara kuzura tuzaza kuyireba bitume noneho n'abandi bashobora gutanga command nk'iyati nanjye mu nyubakire nka kanaka baduhe banatubwira uko babona ibintu. Icyo niba ari cyo bumva cyakosoka nabo bakaba bagitanga. Tom, yes, ese buriya Premium Construction Group turi mu mpera z'umwaka, ubutumwa busoza umwaka kuba kurikiye KOP n'abanyarwanda muri rusange. Icyo twabwira abantu nkuko turimo twerekeza ku mpera z'umwaka, icya mbere tuvuga mu butumwa twatanga nuko icya mbere nyine ni ubuzima, nko kuvuga ngo muri gahunda zose zari zihari umuntu yamaze igihe apanga akaba abona agiye gusoza umwaka zidakunze, natera umwete abantu no kubashishikariza kudacika intege. Noneho mbabwira ko bakomeza gushyira mu mwete bakareba maybe ubu ntibyakunze ariko ubutaha byakunda. Icyo ni kimwe. Icya kabiri rero dukomeza nanone kuvuga nuko still Premium Construction Group amarembo arakinguye iwacu, ku buryo dukomeza kugenda tubwira abantu kutugana kuri serivisi iyo ari yo yose bakenera ifite ihuriye n'ubwubatsi. ngira ngo mwarabibonye ko ari nizo dutangira ubuntu. Yego, rero kumenya icyo ubutaka buzakoreshwa ndabyibuka. So hari ibintu byinshi cyane muri consultance dufasha abantu tutabishyuje. Okay. So rero icyo nacyo nubundi butumwa. Yego. Hanyuma ikindi wenda twavuga no kubifuriza umwaka mushya muhire. Yego. Ibindi byo
turabashimiye. Asante sana KOP umuryango mugari 59,400 aha turi i Karembure mu murenge wa Gahanga twasuye chantier ya Premium Construction Group nkuko twabibemereye twabaga tubibabwira mukagira ngo wenda ni byaratunaniye ariko ubushake bwari buhari niyo mpamvu twanze ko tubagendamo umwenda muri uyu mwaka turi gusoza nuwo tuzatangira ubutaha. KOP rero umuryango mugari hari ikintu urenzaho numvaga yes ni ibyo ngibyo twifuriza ko buri wese yabona hwaba ntago mvuze ko yagiriye nzu ariko yagira hwaba ataraye ku muhanda ataraye mu bihuru ataraye muri rigore ataraye mu bivera buri wese ashobora kuba yagira hwaba ku bushobozi bwe uko ashoboye. So Premium Construction Group rero nk'abafatanya bikorwa mu bahamagari bakorera Remera imbere munsi ya REB nkunda kuvuga REB kuba niyo abantu bamenyereye irembo ryo hepfo imbere y'umunara n'ubu twahageze mu bahamagari kuri 078442 cyangwa se 0785598046 bafite ishami rya Kigali bakajya n'ishami rya Rusizi yose arakora uko tuzabishobora uko tuzashobozwa niba ngombwa na Rusizi tuzagerayo umwaka utaha 2026 tuzarangira na chantier za Rusizi twazisuye. Mwakoze cyane.